Abantu bakundi kubona ntabaharira. Amasasu twaciyemo. God have mercy upon us. Wallahi rugo kano kanya tuvuga niteguye manyenyera bonke kagasuka ko umugongo kede wallahi uko kiba cyaranciwe n'umugongo wallahi ahubwo sale wallahi emwe abana wallahi bagira nawe uhari wallahi kiveni cyanjye ngisubizaho nari niteguye mana yanjye yemwe yemwe umva umva cyane nawe uhari kiveni cyanjye mbona sha uri umukozi wa hano mwa umuntu marega bamaze igihe atigirira ukuntu uri nde uri gushaka nde uri umukozi waha cyangwa uri umuboyi nze mpagaze hano se ubonye mvuye yewe ndavuye mu ariko uzi ko uyu muntu afite ibyo ari gutekereza atibuka ibi uzi ko mbe ntanakubonye ahubwo uvuye ngaho rero urambonye none uje kugura ute hano ngura umuzimu sha umuzimu sha nese utabuje gutera runo rugo uretse gatoya njye mfite gahunda yo kuza nubwo we uri umukozi waha cyangwa uri umusekerite tubimenye ariko ibyo ni njyewe wakagombye kubikubaza uri umuyede umuntu uje gufata ikiyede hano ko umuntu wambaye imyenda y'abarede ahubwo walahi nari nayibaje umushumba yambwiraga kumbe ni wowe okay izo n'amatara ni mwe walahi cyakora abayede sha mugira ingeso ingeso witonde umva shere umva iki kigabo ntukomeze kunzakuriza ngo sheri njye kwirebera umukunzi wanjye abo basheri buzana hano cyangwa wayo umukunzi wawe hano ni uwawe gisazi umukunzi wawe se hano niho wari wakubita wakitonde ikigabo ukubita sheri ikibazo guhamagara sheri we cyangwa wayo hari ni hariya ni hariya genzi shaka kurwana nanjye umva itonde ariko seka cyane ngende birasekeje hano ni 25 ngezo nzanye kibazo ndagapfira witonde ntakimanyura umanyura inda manyura mwana babyatubabaje mwana ibyo witonda yarababasha umva ahubwo si ugukomanga kwa siko ntabwo ari kwa siko ni kwa nyoko ni kwa sheri wanjye yewe ko wayobye waba ufite ikibazo wayobye ufite ikihe kibazo we wayobye kamemu urandebera di njye nta muntu uvugiramo ngo urutwe ndaruhombanye utagira utye shabaye ariko uranzi akusha nawe uranzi nawe niko kujya urama amafaranga yanjye njye ntabwo njye ndahira uko amafaranga yanjye amafaranga yanjye amafaranga ngo gawe birakureba bigira amaso buriya njyewe veniseke zanjye ntabwo bavuga ngo zirapfa ubusa kamemu n'uburyo nari ngwemuye mvuye mu kiyede njyewe ngwaye umugongo mvuye mu kiyede njye kwinanura niba uvuye mu kiyede njye ndi umufundi njye ngiye kuguha akazi umva witonde ntabwo ndi anjenyeri ariko ubwibi umva ariko ubwibi Imana yabiremeye iki kaburetse gatoya murimo gushaka iki hano shaka iki hano wayobye anga byari umushumba wa hamwe cyabana ibigambo bawe sha Akumiro k'ingano. Buruzi imbwa nakubise uko zingana. Imbwa wakubiswe, inkoni wakubiswe. Do je suis que travailleur Imana jana ngenda nakwica. Mwana umuntu aba yavunitse mwana. Umva. Kino kitangwe. Umva hano ari umuntu witwa Nijire. Aho ubera yubuze ikigoryi. Ngwiki? Nta muntu witwa umva uba hano nk'ubu. Olivia. Ndanamuzi ari kuri rwanjye 22 zanjye ntabwo zapfa ubusa. 22. Beniseke wowe yakure. Genda wahurishiye. Uje gusaba ikiyede mu buriri. Ikiyede munyi? Nose uri kujya hano abishakiri. Ariko wajya uragenza makeya ukamenya naho ugenda ukamenya n'uwo uri kubwanywa nini. Uzi ko nagusubiza iyo uvuye. Abaretse gato. Niko Olivia. Ura n'ibyakara kukanura kabura. Ntugira ute? Ngo ntugira ute? Nturakara. Rakara. Oya rakara. Rakara. Nawe usuka niba Olivia. Niba uzi yuko uranzuriza amafaranga yanjye. Anzumbwiye ntabwo ute. Ngurate sheri. Tonde hano. Wakitonde. Una unuwa. Urandura di 25 zanjye nzihebe. Kebana yo. Kebana je suis jamais. Witonde. Gasopo gatafura kike. Wito. Nakumanyura umva. Uyamanyura. Nuwo mutwe ukabanga umugore. Ariko waruzi neza ko urishiye. Ako wari wabona umuntu nakandagiye umutwe. Jamaa yite bya. Ukandagira umutwe yedesha. Gendesha nawe. Itonde. Gendesha nawe. Kigabora. Ngikigabora. Bantu mbwire uyu ashogira utama. Mbwire. Aho yabangereza avance. Yiki? Avance yiki. Munyumvira ndagwa avance kabiri. Agiye kugura gwa mushwe. Okay, mavase wigendere. Mwevase ukomeze. Mwevase imba uje kugura umushwi. Ngamuzenda cyuzi niba nahuye n'amashitani. Gahunda zanjye zirakugwa ryari ngo nikomereze. Yamereze winjire ubikore. Nje kibazo ndi kwibaza n'umuntu ahumana ku manywa. Reka rero tugende. Wewe urazana avance nyuma ukumva sibyo si? Vuga kibazo. Gabura. Ariko vasa gohereza nangahe ngo nyanyirenze. Hari umurima wawe wabikije hano byite byawe kuko ufite urunwa runini. None uyu si umurima witonde. Uyu ni witonde. Ariko banza umbwiye ni iki kikugenza kwawe? Akundi iki kigabo cyavuye. Ariko kintu ubundi cyavuye. Okay, naribi. Wewe niba navatse kumeza amafaranga ya cash. Shenyina. Telefone. Odoka. Bakibivuga. Icyakibaza ndakiguha. Nawe mereza telefone. Witonde, shenyine. Ngo avance ngo na telefone. None niba komereza hasigaye yose winjira ubikore. Uje kubikora. Okay. Ariko mbere y'ikindi ndajyaho mbere. Ngo none sindakubeshya ndajya witonde. Njye nsange umugore nawe. Njye nasangira nawe nzangira nawe nzawunywera. Njye nzahanu unywera. Nakubwiye ngo imbuto za kongera mbere shanyo n'ibikoti ariko abantu sha du umuyede wambara neza urandorera ndikubwira ngo uno mugira shanyo yanjye ayavase ndayarenzaho. Impamvu uri kuvuga ibyo byose ntabwo uzi agaciro k'ibikoti. Rigura ngahe? Banza umbwire rigura ngahe? Niba mudashaka kuyamereza yuzuye mumango mukomeze mutongane. Iba yabaye ndende gira vuba. Yewe ndaguriza amafaranga yuzuye urekane n'iyi mbobo ingegera y'ibikoti bibi bigende. Bwana ntabwo uri kurambika ibigambo by'iki kigabo. Nawe hakubita ingegere kasubire iwawe kajya kwihamba. Nzanira umupanga aranywesha kugira ngo babuze. Nzanira umupanga kugira ngo babuze amasuka yo gucukuza imva. Ndikukubwira ngo wowe ugiye iwanjye kamemu. Habaye ni wawe iwanjye iwanjye kamemu. Ura mugore witonde. Irani inda yanjye witonde. Irani inda yanjye. Irani witonde ntabwo uzumva inda yanjye. Angahe ayawe nayakuba ntabwo umurima wawe wagenda. Ayawe nayakuba ntabwo umurima wawe wagenda ngo hanyuma undabisha. Aha. Where proof? Ubundi kino kigira agasuzuguriro. Wowe uraza mu rugo rwa Fandi. Afande. Zikuri kirezi. Wabyigiye. We, si je witonda mu rugo rwa afande. Nawe uzi kuri kibyiza. Mwaje gushaka iki? Wambwiye iki? Wambwiye. Waje gushaka iki hano? Kimbarizi waje gukora iki? Waje gukora iki hano? Kukubaza. Ni cyafande. Ako uje muntu uba ujya mbere yuko avuga. We afande amuyes hasi. Tunakubajije wabikuye he? Uje wibwiriza we bana n'undi munsi basuzugura. Witonde. Hano hari isoko. Mwisoko nge nanjye kurangura cyane waruje kurangura. Afande uyu ashaka mugore wawe. Ikirere ngo cyari kigera ngo mu kirere. Ah hari imishaki. Ntago bazi kwitambuka hanze. Akantu numvisha. Urabashaka. Ubaze. Nakubwica. Ubaze. Abashaka mugore wawe. Mugore we ni umukobwa baje kumutereka ni ukumukwa. Cara hasi. Cyabonye naje nikoreye inzoga. Byose kwicara hasi nabyo birimo. Uricaye. Afande. Nyine iki cyavuye. Uwo wabashana cyo kwendi. Wari umwe mutezaga abantu. Ngo narubekeye ariko abatevire mufiki no gushwana. Nanjye bambona ikibwa witonde. Ama wa murezi. Jaburize. Afande, ndio mubwize ukuri. Afande mushakisha. Ngomba kubitisha isoko. Nyine afande urabona. Njyewe ndi kubabaza. Mwaje gushaka. Uzahirwe tutazahurira mu kaburi. Wowe durahuriye kuzimu ntacyo ngo ujye nemenye buriya. Ngumva uko duhuriyemo ntacyo ngo ihambire nuko n'abandi afite. 30. Urongera kunkubita umugeri. Urongera kumbaza. Reba akavuye cyari gifite. Urongera kumbaza. Uretse kureba. Oya ngo ndebera kuno wabonye. Uretse gukurinda ruhombaye. Uranyitiranya data fande. Uranyitiranya. Shaka no kugwa. Vugo mama jirano. Afande. Uje kunywera amazi. Uje kunywa amazi. Yareka ngo umweze ukuri. Icara iki? Kunyumva abana mwabwo afande muziko. Aka bati muri kumenyera abantu. Muri kumenyera abantu. Chacara sha wonu ntuge no kuvuga. Yes. Wowe utimuranga utimigecha. Nyine mugore wawe unagira ikiburi ujuguye. Ntunumvije. Mugore wawe yari yavuze ngo mbe naza akimereza. Igitiyo hano. Oya nyine karenge mukiye yari yabwiye mbe nze akimereze. Akime gifate. Nose ibintu bya avance numvishe na Vinifeke. Ibyo ni iby'uyu. Uyu nguyu. Iki? Uno inyese buraga mugore wawe. Niki giki kiri kwiririshwa niki teka mutwe. Iri hungwe rya byumva ihungwe rya byumva uje kugira ute hano. Kiri hungwera wakitonda. Nukura fande ni umuntu nuyu ngende umuyembo. Uri kumpyirisha njya mfitanye nawe gahunda. Nakuzibagura reka nije babanje. Ngo nawe mubaze. Mubaze. Oya mubaze. Simbabariwe. Nakubyicara. Yego. Reba mbabariwe. Nkababariwe. Nawe ucara ngiye kubakubita ku buryo. Ndikurengana njyewe. Inzara ziravamo. Umva ngiye mubwire ba. Nawe mfite inoti y'ibihumbi 20 zombe nakoze zombite. Leta mbigu. Nabyo ni ibyanjye. Zanjye. Ni ibyanjye. Nakumve mbizaniye mugo. Nakumve mbizanye mbifite. Oya nyine hagurutse tutararangiza. Nyine rero nyewe. Ibintu bigenda biramba n'inzara iri kunyirira. Ngo turebe dukubita umaze kuduha n'ibiki. Ngamumanze mujyame hasi. Tuguta azatumenyera. Wirata amakosi uzigende cyo nakoze. Ariko tumenyera. Azigifundi nakoze. Yabimenya azinge kiyede cyo nakoze. Uretse Buretse. Ba. Ariko wareka kumva. Muza amashamba twanyuzemo mwabareje. None.